Bridge Sport. Bridge Sport. Reka nongere mbaha ikaze nanone kuri Bridge Sport. Ni byinshi cyane tugenda tuganiraho umunsi ku munsi. Kuri uno wa mbere, kuri uyu wa mbere, amakuru menshi agenda avugwa mu makipe agiye atandukanye. Murabizi ko amakipe yatangiye gahunda zo kwiyubaka no kwikomeza muri kino gihe turi gusoza shampiyona y'igihugu y'u Rwanda, ndetse duhita twinjira mu mwaka 2024 2025. Ese biteguye gute? Tugiye kugenda tubiganiraho ndetse tunabivugaho cyane muri Murera inkuru nshyashya. Witwa Munyakazi Sadate aragarutse. Umwakire, muramwakira mute? Ese hari icyo mwamuburanye muri iyi minsi? Ese hari uko ataberetse ko abakunda? Ese hari umuntu umufiteho ingingimira? Ibyo byose tugiye kugenda tubigarukaho. Hanyuma amakuru yandi agenda atandukanye turaza gukomeza kugenda tuganiraho. Uwitwa Julien Mete, uyu ni umutoza w'ikipe ya Rayon Sport, akaba yamaze kuba yiyunga n'abafana ndetse akaba afitiwe icyizere n'ubuyobozi ko agomba kuba akomeza ino mirimo y'ubutoza muri Rayon Sport, ndetse akaba ari nawe uyoboye projet nshyashya yo kuba bagiye kubaka ku kijyanye na tapis vert cyangwa se ku kijyanye no kubaka umupira mu kibuga hagati. Hanyuma mu buyobozi, inkuru ihari mu buyobozi nuko Uwayezu Jean Fidel arahari. Probability nini cyane igeze kuri 80%. Birashoboka cyane ko ari we ugomba no kuyobora ino kipe mu myaka yindi ine iri imbere. Tujye kugenda tubigarukaho cyane. Reka mbabwire ko mbemera cyane ku bantu bamaze kuba bakandaho kuri sub, katubanze dukoreho, kandi niba waramaze kubikora kora kuri like, ntacyo bitwaye, no gukoza mu rutoki cyangwa igikumwe biba bihagije, biba bibaye, ubundi tukagenda twiganirira. So mu makuru agiye atandukanye yaje mu minsi ishize, murabizi neza ko uwitwa Niyonzima Olivier Sefu Kamba na Roho Nairobi ku rugero rwa 99% ni umukinnyi wa Rayon Sport umwaka utaha, hatagize rwangendanyi yindi yivangamo. Ikibura ni ugutereka umukono ku masezerano. Ibindi byose byararangiye, ibiganiro, umushahara, recruitment byose byamaze kuba byumvikanwa hagati y'abamuhagarariye ndetse n'abakuriye ubuyobozi bw'iyi kipe. Gusa mbere yuko binjiza umukinnyi wa mbere muri Rayon Sport ishaka uwo bita DTN cyangwa se Directeur Sportif, wa wundi uzaba ushinzwe ibijyanye n'abakinnyi, akaba ashinzwe kubazwa ikijyanye n'umusaruro w'ikipe mu kibuga. Hanyuma mu bijyanye n'ubuyobozi, Uwayezu Jean Fidel arahari ndetse na sekreteri SG we namenye Patrick. Mbibutsa ko uyu nguyu atari muri komite, uyu ni umukozi uhembwa n'ikipe. Ni nk'uko wafata kampani yawe bwite ukabwira umumanager ukavuga ati ngwino iyi managing nge nzaguhemba ariko nkubaza umusaruro w'ikipe. So ibyo namenye Patrick abazwa ku bijyanye n'ubucuruzi, ku bijyanye no kwinjiza amafaranga muri no kipe, byose ni pakito, biragenda neza cyane, nta kibazo gihari. Ikibazo gisigaye bakibaza bati ni ikibazo kijyanye no ku kibuga. Ateye abafana baratubaza byinshi, za Gikundiro Forever, za Match Generation, za Rayon twifuza, abafana aho bari baratubaza byinshi, kandi twebwe icyo batubaza ntago batubaza ngo ikipe yarungutse yungutse angahe, ikipe yahombye angahe. Ibyo ngibyo nibyo tugomba kureba muri management. Abafana baratubaza ibijyanye n'ikibuga. Mu rwego rwo kubikemura rero, Rayon Sport Skol nk'umuterankunga mukuru ndetse n'abandi bafatanya ibikorwa bandi bemeye ko bagomba gushaka DTN cyangwa se Directeur Sportif, kandi uzi ibari Bridge Sport. Zino kipe uzi ibyo akora, uzahahera n'ahagomba kugarukira. Hanyuma muri uko kumushaka bamaze kumvikana n'uwitwa Sadate Munyakazi, wabaye perezida w'ino kipe mu bihe bigoye, uyizi neza kuva mu ide no wayivuyemo nabi, ariko nyuma byaje kugaragara ko umugabo nta yindi nabi yari afite, ahubwo bagize ikibazo cya mikoro. Uyu mugabo rero akaba agiye kuba agaruka. Hari ibiganiro byinshi biri kugenda biba ku mpande zombi, aho Rayon Sport igeze ngo ikeneye umugabo w'umutima, wa wundi ushobora kugera naho rukomeye akavuga ati
aho rukomeye. Murabyibuka kwa kundi muba muri guhatanira nk'umukinnyi yagera ku kibuga cy'indege bagashaka kumutwara, hahandi bisaba wa mugabo wa nyawe, wa mugabo ufunga karuvati akavuga ati ibyo ngiyemo mbigiyemo mbizi, mbigiyemo nzi ibyo ari byo, nta bintu byo kuvuga ngo tuhuye n'ikibazo ngo nimukanda akanyenyeri. Ibyo ngibyo ni ibintu bari kugenda bumvikanamo. Sadate Munyakazi, uyu ni umugabo wabaye muri Rayon Sport, murabyibuka yagiye ku buyobozi muri za 2019, yagiyeho abagabo benshi bagiye batandukanye bamwizeye, harimo ba Gacinya, ba Prosperi. Abo n'abagabo bari bamaze igihe muri Rayon Sport ndetse bayifasha byinshi bigiye bitandukanye. Murabyibuka nka Prosperi niwe wazanye Muhire Kevin amuguze ku mafaranga ye. Abo n'abagabo bayiba hafi, abitwa ba Maître Freddy nabayiba hafi, baba businessman bayishoramo amafaranga. Bagize gutya bizera Sadate, baramubwira ati jya ku buyobozi uyobore ino kipe yacu turebe ko ibintu bigenda bijya mu murongo. Ariko nyuma yo guhura n'ikibazo cya Covid byaje kuba byanga. Murabyibuka ibintu byaje biza kurangira bari kuregana mu buyobozi bukuru bw'igihugu, biza no kurangira leta ari ifashe icyemezo cyo gufata abantu bagabo bose, irababwira ati mujye kure y'ikipe, turabona ko mutangiye kubishwaniramo, hanyuma tuzane umuyobozi ushobora kuba yabishyira ku murongo. Bazana Uwayezu Jean Fidèle. Uwayezu Jean Fidèle nk'umuntu ubuyobozi bwazanye buramushima kugeza ubu. Icyitwa induru yo kudahemba, induru yo kwambura, induru yo kuba abantu bashwana, kugeza ubu ntayirimo. Harabura icyo bita guca urusaku rw'abafana, guha icyo abafana bashaka nicyo kibura. So umutoza Julien Mete yamaze kuba yemezwa ko ari ugomba gukomeza kuyobora ino projet yo kubaka ya Rayon Sport, bakamushakira staff technique yuzuye. Murabizi ko nta mwungiriza agira ushinzwe kongera ingufu abakinnyi, ndetse akagira n'utoza abazamu, nta wundi banagira. Mubona ko niyo yagiye gukoresha imyitozo ari we witerera amakona, ndetse akanabwira n'ama exercice bakora. Ibyo ubundi ntabwo biba bisanzwe ku mutoza mukuru, birasaba ko staff technique yuzura. Hanyuma no mu buyobozi bwa Rayon Sport naho bikuzura. Perezida ari wenyine, nta vice perezida wa mbere, nta vice perezida wa kabiri, nta DTN bafite, ni perezida. Akaba afite chief of finance Adrien, akaba afite SG Namenye Patrick. Ubwo urumva ko staff technique mu by'ukuri ntago yuzuye, ndetse n'umuyobozi ntihuzuye. So Sadate agiye kwinjiramo rero. Ubwo murambwira muri comment uko mubyakiriye, ko muraba mumwakiriye. Ariko nge ku ruhande rwanjye nk'umuntu ubikurikiranira hafi, Sadate mu myaka nk'itatu cyangwa ine ishize yatweretse ko ari inkoramutima ya Rayon Sport, ndetse yanasabye imbabazi cyane kenshi abafana. Murabyibuka ko yahawe n'igihembo cy'umufana uri mu bakuru ba Rayon Sport, kuko ari muri groupe ya bamwe mu bafana ba Rayon Sport batanga amafaranga menshi muri ino kipe mu gihe yahuye n'ikibazo. Ngira ngo murabyibuka umwaka ushize bajya gutwara igikombe cy'amahoro, abakinnyi bari bivumbuye kubera kubura amafaranga. Sadate Munyakazi ari ku ruhembe, handi bita ku mucondo, handi bita ku mucondo w'ingabo, hahandi imbere ndani niwe wagize uruhare mu kugira ngo aba bakinnyi babe bagaruka mu ikipe ya Rayon Sport, ndetse babe banatwara igikombe cy'amahoro. Sadate Munyakazi akaba agiye kwinjiramo muri Rayoni nka directeur sportif, ndetse akaba yariyemeje kuzuba ari we uzatanga amafaranga y'uwitwa Niyonzima Olivier Sefu. Dépenses zose cyangwa se expenses zose Olivier Sefu azaca Rayon Sport, Sadate Munyakazi yemera kwikora ku ikofi ye akishyura izo dépenses zose. Niyo mpamvu DTN agomba kwinjira mbere yuko umukinnyi wa mbere akandagira muri Murera. Iyi transfer ishyushye ni transfer ya mbere ikomeye cyane, ndetse ifite ikivuze kuri ikipe Murera. Murabizi ko no mu makipe agiye atandukanye ubundi ubanza kubaka staff technique ikomeye, ikaba ariyo iza kurokirita cyangwa se iza kwinjiza bamwe mu bakinnyi amakipe agiye akeneye. Abakinnyi bagiye batandukanye barimo nka Sefu cyangwa se abandi bagiye batandukanye bagomba kuzanwa n'uno mugabo mbere yuko binjira no kipe ya Rayon Sport. Hagomba kwinjiramo DTN. Nuko bihagaze, ayo n'amakuru agenda avugwa cyane muri kuri uno munsi, ndetse n'ubuyobozi bwa Rayon Sport butegereje gukora inama ikomeye cyane na Skol. Abakinnyi bagiye batandukanye bari kurambagizwa. Mu minsi ishize nakubwiye ko hari aba agent
cyangwa se abari muri scouting bari mu gihugu cya Tanzania, abo bose n'abagomba kuzana rezilita z'abakinnyi bamwe na bamwe babonye ndetse bavuganye nabo, hanyuma ubuyobozi ndetse na DTN mushyashya ugiye kuba yinjira bakaba babishyira ku meza bakabyigaho bakareba ikigomba kuba gikorwa muri ino kipe. Reka mbashimire, mbifurize kugira ibihe byiza ndetse mbifurize kunogerwa na gahunda mwari murimo zose kuri zino ntangiriro z'icyumweru ndetse kuri uno munsi wa mbere, ndetse mbabwira ngo muze gukomeza kubana n'ibiganiro bya Bridge Sport.